Baca umugani mu Kinyarwanda ngo inzira ntibwira umugenzi. Nawe se wa mugani, iyo aka kanyugunyugu kaza kumenya umugambi bagafitiye, uzi ko kari kuguruka kakigendera? None reba ibikabayeho, barakagurishije pe! Ubu hehe no kuzagaruka mu ishyamba ukundi koko? Ariko mwa bantu, ibintu bibaye amayobera pe! Dore ikibazo gikomeye ndimo kwibaza, kandi wasanga nawe aricyo wibaza. Icyo kibazo ni iki ngiki: Riri, aka kanyugunyugu riri koko kazongera guhurira hehe n'inshuti yako Marika? Wowe urumva atari ikibazo cy'ingorabahizi koko? Bazongera guhurira hehe? Kuriya mugabo atazaha akanyugunyugu uruhushya ngo kajye mu ishyamba, ko nta na telefone gafite ngo kazahamagara Marika, akaba ari nta bundi buryo gafite bwo kugeza kuri Marika amakuru yako, bizagenda bite koko? Kandi Marika nawe nta telefone agira. Mama we yamubwiye ko adashobora kugira telefone ataraba mukuru. Iyo ushatse kuvugana na Marika, uhamagara kuri telefone z'ababyeyi be bakamuguha mukavugana. Akanyugunyugu rero nta nubwo kazi nimero ya telefone ya mama wa Marika, nta nubwo kazi nimero ya papa we. Ubwo se bizagenda bite? Bazahana amakuru gute? Aha, simbizi, nzaba mbarirwa.